Hallelujah. Yesu ashimwe cyane bene data mwese aho muri mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana kugira ngo abane namwe aho muri mwese. Amazina ni Reverend Pastor Omer Family Fellowship Texas. Uyu mugoroba bahaye ikaze kugira ngo tuganire ku jambo ry'Imana. Nyemerera ahuri uce bugufi maze twiragize Imana. Mana nziza, Mana igira neza, Mana ikomeye. Ntacyo nshobora kuvuga ntari kumwe nawe. Nciye bugufi kugira ngo umwuka wawe wera aze avugire muri njye. Nimbumbura akanwa weho uvuge Mana. Dore abaguteze amatwi bakeneye kumva ijambo ryawe riza rikahumuriza ubuzima bwabo, riza rikabasubizamo imbaraga, riza rikababwira icyo gukora, riza rigakiza abarwayi, riza rikabahishurirwa mu buzima bwabo. Mana, Uwiteka Mwami Mana Nyiringabo, ni woho wenyine uvuga bikaba mu buzima bwacu. Ngaho ngwino utwigishe Mana, ni mu izina rya Yesu usabye nizeye, amen. Uyu munsi mbere yuko nza ahangaha hari agafilme narimo ndeba mu kanya, ni agafilme k'umusore umwe wakunze kugaragara nk'aho ntacyo amaze mu buzima bwe cyangwa se muri quartier aho yari atuye, ariko aza kugira amahirwe rimwe aza kubonwa n'umuhanzi umwe amubona kuka video yari yirikodinze, ngo we amubonamo impano idasanzwe. Mu gihe abandi batamubonamo babona ko ntacyo amaze, mu gihe abandi babona yuko ntakimurimo, ariko umuhanzi we amubonamo impano yo gukina amafilime. Aragenda amusanga aho yari ari mu bukene bwe, amujyana ahantu, aragenda aramutoza. Mu by'ukuri ubuzima bw'uwo musore bwarahindutse cyane, kandi koko ageze no mu kibuga agaragara ahubwo nk'ubusha abandi abasanze mu kibuga. Isomo rimwe nakuyemo ni uko mu gihe abantu bashobora kubona yuko ntacyo uri cyo, burya Imana byanze bikunze ibifite icyo yakugize. Reka tumanze tusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro, guhera ku gice cya mbere umurongo wa 26 kugeza kuri 28. Ijambo ry'Imana riravuga ati, Imana iravuga iti, tureme umuntu agire ishusho yacu ase natwe batware amafi. Umva ahangaha ngo tureme umuntu ase natwe, iryo jambo riri muri ntabwo riri muri plural. Ariko noneho nyuma ya Virgile ngo batware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere, yatangiye ari ukurema umuntu ariko ikomeje ivuga ngo batware. Byumvikane yuko umugambi w'Imana wo kurema abantu ntago wabaye paradisida. Kuva igitangira guplaninga yari ibizi neza yuko izarema umuntu umwe, kandi uwo muntu umwe akazavamo abandi, ngo tureme umuntu abe mu shusho yacu. Ibyo byonyine birahagije kugira ngo ujye umenye igihe cyose yuko waremwe mu shusho y'Imana. Haleluya. Umuntu nashaka kugusuzugura, umuntu akakwita icyo ashaka kukwita icyo ari cyo cyose, ujye umenye neza yuko umuntu uzagutuka uko waremwe azaba atutse Imana, kuko waremwe mu shusho y'Imana. Haleluya. Icya kabiri Imana yakoze, icyo yamuremeye ni iki rero? Ngo yamuremeye ubutware. Haleluya. Ngo batware ibintu byo mu isi byose. Haleluya. Umugambi Imana ntago yapfuye kurema umuntu. Umuntu wese yaremwe kubw'umugambi w'Imana. Umuntu wese yaremwe mu shusho y'Imana. Umuntu wese, nta muntu n'umwe Imana yaremye ngo aze mu isi ntacyo aje gukora,
nta muntu numwe waremwe kuza kutagira icyamara mu isi. Umuntu wese yaremewe umugambi w'Imana. Haleluya. Kandi uwo mugambi w'Imana ni mwiza. Imana niyo yabwiye Yeremiya iramubwira ngo erega nzi ibyo nibwira kuri wowe ngo ni byiza, ngo kuva kera utararemwa ngo nari nkuzi kuko nakuremeye nkwereza kugira ngo uzambere umuhanuzi. Imigambi y'Imana ni myiza cyane. Umuntu wese, reka nkubwire, aho uri birashoboka kuba ntacyo urakora, birashoboka kuba abantu bakubona bakabona ko ntacyo umaze, birashoboka kuba abantu bashobora kukubona nk'aho uri muri esheke y'ubuzima, birashoboka kuba nawe wenyine according bibi ushingiye ku buzima uri gucamo ushobora kumva nk'aho waje guherekeza abantu. Oya, waremwe mu shusho y'Imana, uremwa mu mugambi w'Imana, uza mu isi hari icyo uje gukora. Haleluya. Rimwe na rimwe hari igihe tujya duca mu buzima, ubuzima bukadukomerera, abatubonye bakatwita amazina bashaka, abatubonye bakumva yuko nta bwenge dufite, abatubonera muri esheke bakumva yuko twemwe ntacyo tumaze, bagakeka yuko ari ukubura ubwenge. Uyu munsi ndashaka kugusobanurira ngo waremwe mu shusho y'Imana, kandi waremwe kubw'umugambi wawe bwite. Nubona hari umuntu ushobora kukubona akagupimira mu byo yagezeho, yareba ntacyo urakora akabona nk'aho ubuzima bwakunaniye, nk'aho ntacyo uri cyo, akabara esheke apimisha muri resite y'ibyo amaze kumara. Ndashaka kukwibutsa yuko abantu twaremwe mu mugambi w'Imana, turemwa buri muntu wese afite icyo aje gukora mu isi, kandi icyo ugiye gukora ukabushe kugikora mu gihe cyawe, ntawukorera mu gihe cy'undi. Mushobora kuvukira rimwe ariko mufite ibihe bitandukanye. Umuntu naguseka kuko we hari ibyo amaze kugeraho ntacyo urakora, ujye umubwira yuko birashoboka kuba we ibye abirangije kare kuko igihe cye cyo kirangiye, ariko wowe ntabwira iby'isi si amarushanwa. Nk'uko tutaremewe gukora bimwe, buri muntu Imana yamuremeye ibye, habe n'ubwo mwaba muhuje Imana. Imana nayo igira sezo. Mu gitabo cy'umubwiriza ibice bitatu guhera ku murongo wa mbere niho havuga ngo buri kintu cyose kigira igihe cyacyo. Hari igihe cyo kweza n'igihe cy'amapfa, hari igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfuja, hari igihe cyo kurira no kubabara. Ariko iyo umuntu ashobora kukubonera igihe cye mu gihe cy'amarira, akumva yuko ntacyo wamaze, akabona yuko akakubonera nk'aho ari bibi, jya umubwira ko n'impindu kibaho igihe kibaho. Haleluya. Ubuzima bw'umuntu njye mbugereranya na firime. Buri muntu ni acteur kuri filime yanditswe n'Imana y'ibyo twaje gukora mu isi, kandi filime zacu ntabwo zisa. Amateka yawe siyo mateka yanjye, impano yawe siyo mpano yanjye. Icyo waje gukora, buri muntu ni uwa ngombwa kuri nyiri uwamutumye gukora ibyo yaje gukora. Imana yaturemeye kurangiza imigambi yayo. Ntituzahemberwa yuko hari uwakoze ikiruta icy'undi, ahubwo buri kintu cyose Imana yaguhaye gukora mu gihe cyawe, icyo ntikizamuhembera kuba waragikoze neza. Naho undi nawe ntizamubaza kuko yatakoze ibyo itamuhaye gukora. Buri muntu afite tashe mu buzima bwe. Yohana yabereyeho afite tashe yo kugira ngo ategure inzira ya Kristo. Mbere ya Yohana habayeho umunyamategeko Mose
wa inshingano ze nubwo bose bitwiswe abakozi b'Imana ariko nawe yari afite tashe yo kugira ngo ayobore neza abayisiraheli kandi abagezeyo mbere yuko nyuma ya Mose hagiye habaho n'abandi habayeho ba Eliya na ba Elisa abo bose babaye mu gihe cy'ubuhanuzi buri muntu yari afite tashe ye kandi ntabwo ushobora gupimira ibyawe mu byanjye uvuge ngo weho wakoze neza kurusha biterwa n'icyo wahawe gukora n'uburyo wagikoze haleluya kandi bigaterwa n'igihe wahawe kugira ngo urangije kuba rero ukiriho ukaba ugihumeka umwuka w'abazima kuba ugihumeka umwuka w'abazima uyu munsi wa none ndashaka kukubwira ngo umugambi w'Imana uracyari ku buzima bwawe gusa ikintu gishobora gutuma uta icyaba kibabaje gusa ni ukuba utarasobanukirwa umugambi w'Imana mu buzima bwawe ntukisuzugure kandi ntukihebe isi si amarushanwa ntabwo dukora bimwe kugira ngo dutanguranwe cyangwa se duhana amanota ngo icyo ukora ni cyiza nyiri ugutanga amanota ni we wenyine uzamenya ibyo yadushinze kuko niwe uzi ibyo yadushinze ni nawe uzamenya uko twabikoze niba ari byiza cyangwa niba tutarabikoze neza haleluya ndashaka kugira ngo dusome ijambo riri muri Luka ibice 12 umurongo wa karindwi Luka 12 umurongo wa karindwi Haleluya izina ry'Imana rihabwe icyubahiro Luka 12 umurongo wa karindwi uravuga ngo ndetse n'umusatsi wo ku mitwe yanyu wose warabazwe ntimutinye rero kuko muruta ibishwi byinshi Imana irakuzi izi izina ryawe ngo ndetse n'umusatsi wo ku mutwe wawe Imana irawuzi nta kintu na kimwe dukora kitazwi n'Imana rimwe na rimwe hari igihe tujya tubona usa nkaho uri gukora ibintu bikananirana wakigerageza ukabona ntigiciyemo kumva nkaho Imana yakwibagiwe cyangwa se ukarabona mugenzi wawe uburyo we amaze gusoza imishinga ye ukabona ibyo ari gukora ukabona ibyo biri gucamo ugereranyije n'ibyawe uburyo bidacamo ukumva yuko nkaho Imana itakuzi cyangwa se ababona ibyabo bigenda neza bagatekereza yuko weho utigeze umenywa n'Imana oya ijambo ry'Imana riratubwiye ngo muri Luka ngo si uku kumenya gusa ngo ahubwo n'umusatsi uri ku mutwe wawe Imana izi umubare wawe n'agashishi kari mu mwobo mu mwijima Imana irakabona nta muntu n'umwe wigeze aremwa by mistake nta muntu n'umwe yigeze aremwa kugira ngo aze ntacyo amaze mu isi iyo Imana itaza kugira icyo izagukoresha ku isi ntiyari kwemera kuza ku isi yari guhita ikurekera mu ijuru kuko niho waturutse mbere y'uko uremwa wari uriho haleluya niyo yonyine ivuga ibwira Yeremiya ngo utararemwa nari nkuzi Imana irakuzi Yesu niwe wagize ibihe bitandukanye kandi ari we rugero rwiza dukurikira
navuga yuko ariko rugero rwagize wakoze ibye byose akabikora kandi neza ariko nawe yakoye mu bihe bitandukanye ntago umurimo we urangije mu munsi umwe byamufashe imyaka 33 yo kuba mu isi kugira ngo abe ashoje umurimo we w'isinzi wo gucungura umwana w'umuntu ntago yabaye ngo ahita agera ku musinzi Mose ayobora Abayisraheli hari aho bageraga bakabura amazi Mose ayobora Abayisraheli kandi barayoborwaga n'Imana bari kumwe n'Imana Imana yari yaramusezeranyije yuko ngo itazamusiga nato ngo genda nitwa ndiho turi kumwe sinzagusiga nato ariko hari aho bageraga bakabura amazi ariko hari aho bageraga bakabura ibyo kunywa ariko hari aho bageraga bakabona ingabo za Farawo inyuma yabo Yesu yabaye muri isi imyaka 33 ariko hari aho yageraga akarira hari aho yageraga kabira icyuya hari aho yageraga agatukwa hari aho yagerageze arabambwa ariko ntibyatumye atagera ku mugambi Imana yamuteguye yari yaje gukora muri iyi si guhura n'inzara kw'Abayisraheli mu rugendo rwabo ntabwo byababujije kugera i Kanani kutagera i Kanani nicyo cyari ikibazo kuko umushinga wari uwo kugira ngo bavage mu Giputa bajye mu gihugu cy'isezerano uyu munsi wa none ndashaka guhumuriza umuntu wese uzi neza yuko yaremwe n'Imana ndashaka kukubwira ngo haracyari igihe Imana iracyafitanye umugambi nawe birashoboka hari abantu ugenda numva ngo bagere igihe cyo kwiheba bakagera n'igihe cyo kwiyahura abona nk'aho yahanzwe n'abantu bose abona ko isi yamunari abona ko ibintu byose biri muri yesheye ubukozi ikosa rikomeye cyane kwiyahura ni ukubura kwizera umugambi w'imana ni muremure hari abantu bareba imyaka yabo bakabara ibyo bamaze kugeraho bakumva nk'aho bakerewe kugira icyo wenda ufite proje zawe wabona imyaka igeze muri 20-30 nturayigeraho nturashaka nturabona akazi nturakora iki ukumva nk'aho wakerewe paraporo yande uwo wigereranya nawe wenda Imana yamuhaye imyaka kuzabaho imyaka 40 wowe waremewe kuzabaho imyaka 120 wakerejwe n'iki haleluya Mose reka mvuge kuri Aburahamu mu myaka 40 yari akiri muri Yesheke Bibiliya itubwira yuko ngo Sara ageze mu myaka 90 nibwo yabyaye rero yuza kubara ukabara igihe ugereranyije n'igihe cyo kubyara igihe kanaka yabyariye ngo umuntu yamaze gutwita yamaze kubona urugo ngo nyuma y'amezi 6 nibwo abyara uba wibeshye uri umuntu unique uri umuntu waremwe mu buryo bw'umwihariko mu mugambi w'Imana rimwe na rimwe hari igihe abantu tukigereranye n'undi kandi kindi ugomba gusobanukirwa nk'uko uzi neza yuko Imana yakuremye mu mushusho yayo ikakurema mu buryo bwayo ukaba ufite umunsi wawe wihariye wavukiyeho ukagira umunsi wawe udahuriyeho n'abandi na kuzatahira ukagira imisi ukabagira umurimo udasanzwe udahuriyeho n'abandi Imana yakuremeye kuza gukora ukagira igihe cyawe ujye usobanukirwa ko hari igihe cyawe igihe cyawe wahawe n'Imana kuzarangiza uwo murimo ntukibeshe ngo wakerewe ngo ugendere kuri pressure y'umuntu ntukigere ujya muri panike ngo wumve ibyo isi ikubwira isi abisi ntabwo ari bo bafite umugambi kuri wowe ni iyakuremye niyo ifite umugambi kuri wowe haleluya uyu munsi wa none ndashaka kugusobanurira iri jambo ngo uri umuntu unique imbere y'Imana wipiganwa n'isi
bareka biruka biruka iby'isi samarushanwa ntago mufite the same dash ntago mufite igihe kingana ufite igihe cyawe ufite umurimo wawe ufite tashe yawe ahubwo asobanukirwa gusa umenye neza yuko Imana igufiteho umugambi haleluya reka dusome muri Yeremiya 29 umurongo wa 11 ngarega nzi byo nibwira nzabagirira na amahoro sibi kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma niko Uwiteka avuga ngwerega nzi ibyo nibwira Imana niyo izi ibyo yibwira ku buzima bwawe wigendera kuri pressure y'umuntu wikwemera amazina y'abantu bakwita Imana y'igihe cyawe cyageze ihindura ibihe Aburahamu usomye mu gitabo cy'Itangiriro ibice bibiri Aburahamu yari umubaji w'ibigirwamana baryaga ari uko bagurishije amasanamu se yabaze yamara kuyabaza Aburahamu akajya kuyagurisha wari kumubona ari umukozi w'Imana muri icyo gihe yari kumubonamo kurimbuka nk'uko benshi bakwitiranya ndabaza abantu benshi barabapagani ariko mu gihe cyawe Imana yahagurukije ikabagurukasanya impano bagakora neza kuruta bababanzirije ndetse Imana ikababyaza umusaruro kubera ko igihe cyabo cyageze nubona umuntu ari mu bupagani ntukamucira ibanza ntukamucira urubanza kuko urugendo rwe rw'ubuzima ruri mu maboko y'Uwiteka haleluya nubona umuntu wamusize si wowe uyoboye amarushanwa nta nubwo turi mu marushanwa buri muntu iyi si ni ikibuga Imana yaduteguriye kuza gusoza imigambi yayo buri muntu agacamo mu gihe cye kandi akagira icyo akora mu gihe cye haleluya Imana uko yafi ifiteho umugambi udasanzwe kandi nawe igufiteho umugambi udasanzwe birashoboka nuzajya witekerezaho cyane rimwe na rimwe ujye ureba aho wavuye wipimire mu gihe cyawe cyatambutse urebe uko kigiye urebe uko kigiye gihindagurika cyabaye mu gihe ibihe byo guseka ibihe byo kwishima ibihe byo kubabara ibihe bigenda bihindagurika gusa icyo ugomba kumenya ni uko Imana niyo izi ibihe byawe igihe uzabaho kiri mu maboko y'Uwiteka nta n'umwana w'umuntu ubizi icyo uzakora kiri mu mugambi w'Imana keretse weho wanze kumvira Imana kugira ngo ugisoze reka dusome mu gitabo cy'umubwiriza ibice 22 umurongo igitabo cy'ibyahishuwe ibice 22 umurongo wa 13 Revelation 22:13 reka duhere ku murongo wa 12 ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze ndi alfa kandi ndi omega wa mbere n'uwa nyuma itangiriro n'iherezo umva Uwiteka aravuze ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano ibyo ukora Uwiteka niwe uzakugororera ntugakore kugira ngo unezeze amaso y'abantu ntugakore kugira ngo ushimwe n'abantu kuko mu byo ukora nta n'umwe wa muri iyi si waguhaye ibyo gukora Imana niyo yaguhaye ibyo gukora Imana iravuze ngo dore ndaza kandi ngororere buri muntu wese ibijyanye n'ibyo yakoze umva ngo Imana iravuze ngo niyo alfa kandi na omega haleluya ku buzima bwawe
Uwiteka niwe tangiro kandi niwe herezo. Imana niyo alfa, umuntu nagucira nagutega iminsi uzamubwire ngo hoya. Uwiteka niwe alfa kandi niwe omega. Nubona umuntu akubwira ngo uzapfa utyo, uzamubwire ngo si wowe nyiri iminsi. Uko nzapfa ni Imana ikuzi. Niyo alfa kandi niyo omega. Nizi ko naje, nizi nahoje. Rimwe na rimwe hari igihe umuntu asaka gupimira mu byo yarangije akagereranya imirimo yakoze akigereranya n'aho ugeze akumva ko ari we wabaye umuhanga kukurusha. Ushobora kuba weho ukiri muri gihe Yesu yagize igihe cyo gufashwa na Mariya na Yosef kandi ari abana b'abantu bagera igihema cyo kumwigisha kumufata akaboko bakajyana gutamba ibitambo. Yesu yageze igihe imbaraga z'umwijima zimurusha imbaraga arira nk'umwana w'umuntu. Eloi, Eloi, lama sabakitani, data. Niki cyakundekesheje. Izo zose zari impinduka z'igihe. Ariko umurimo nyamukuru yari yaje gukora wari uwo gucungura. Ise nyir'ibihe utagomba kugusiga ugushoboza gukora ibyo yakuremeye gukora. Izi umugambi yakuremeye, izi ibihe byawe. Imana niyo yonyine ivuguruza imigambi y'abagusetse. Wamubonye ku musaraba, ntiuzongera kumubona muri mu gitabo cy'ibyahishuwe yicaye ku ntebe acira isi amahanga yose urubanza. Uwo ni umwami Yesu. Wamubonye ari igitambo, azongera mubone agarutse nk'umwami. Wamubonye aje nk'umugaragu w'abana b'abantu, azongera mubone agarutse nk'umwami n'umucamanza. Kuko ibihe bihe ibindi. Icyo nkundira Imana, imenye itangiriro kandi ikamenye n'iherezo. Iyo abantu, iyo umwana w'umuntu ageze ahakomeye, abisi bamubona ko arangije. Umuswahili yaravuze ngo kutereza siyo kwanguka. Nubona umuntu atsikiye ntukabone ko aguye, kuko Uwiteka Imana ihagurutsa ihorana natwe. Imana iravuga ati ngo nugwa sinzemera yuko urambarara. Haleluya. Birashoboka kuba mu gihe cyawe cy'ubuzima uri mu gihe cy'amapfa. Birashoboka kuba ugeze mu gihe cy'umubabaro. Birashoboka kuba uri mu gihe cy'agahinda. Birashoboka kuba uri mu gihe cy'umusaraba. Birashoboka kuba mu buzima bwawe uri mu gihe cyo gusekwa, nabyo bibaho. Birashoboka kuba uri imbere y'inyanja, kuko Abayisraheli bageze ahantu barakambika batareba imbere, inyuma hari umwanzi. Birashoboka kuba uri Gorigota, sinzi ibiri kukubaho. I Gorogota niho Yesu yatukiwe.
ngo niba koko uri umwana w'Imana ibambure aho niho yashinyaguriwe buri muntu wasagira igorogota aho niho yanyweshejwe inzoga ikarishe hari igihe tujya tugera isi ikadushinyagurira buri muntu wese akakuvugiraho icyo ashaka bitewe na situation urimo buri wese akakubona uko ashaka ariko uyu munsi ngufite irindi jambo witinya witinya uwiteka aravuga ngo witinya Imana iri kumwe nawe hari ijambo Imana yabwiye Mose ubwo yisangaga imbere y'inyanja itukura Abayisraeli bamumereye nabi atabafitiye igisubizo abona umwanzi inyuma n'inyanja imbere ubwo bamubwiraga ngo mbese washimye yuko tuza kugwa hagaha n'abana bacu iyo twari turi niyo twakubitwaga ariko twaryaga Mose yarebye hejuru iki ni igihe cyawe cyo kubura amaso iki ni igihe cyawe cyo kubura amaso ukareba hejuru Petero umunsi yatumiraga Yesu yagiye hejuru y'amazi umunsi yatangiye kureba amazi yari ibiye igihe cyawe kirageze cyo kugira ngo wubure amaso wisubizanye n'abakuvuga hari umuvandimwe mperutse kureba buri munsi uko nebye kuri status ye ya WhatsApp arakubitaho akajambo ukagaragaza yuko ari mu ntamba care yours ite ku byawe batasema batachoka ugasanga uri mu ntambara igihe cyose uhora oya ni igihe cyo kubura amaso ni igihe cyawe cyo kubura amaso kuko uwiteka uwakuremye wikwisobanura ubura amaso yakuremye gusobanura kuko niyikuzi igufiteho umugambi ntizagusobanura ndabazi abantu benshi batangiye bafashwa ariko bageze igihe bagafasha ndabazi abantu benshi basetswe kandi bagashimwa ndabazi abantu benshi bashinyaguriwe kandi bagashima ibitekerezo byabo uwiteka haguruka haguruka ubura amaso kuwiteka wicike intege zimwe mu ntambara satani akoresha zituma utashobora kugera ku mugambi w'imana ni ugucika intege ni ukwiheba ni ubwoba ijambo imana yagiye ibwira abakozi bayo bose mose amanuka ku musozi impamba imana yamupfunyikiye yaravuze ngo witinya turi kumwe mu kibazo cyawe ndashaka kukubwira ngo imana muri kumwe muri mariage yawe imana muri kumwe mu bugomba bwawe imana muri kumwe mu bukene bwawe imana muri kumwe aho uri mu nzu y'imbohe imana muri kumwe kandi ndahanuye ndakubwiye ngo aho uri hose witinya wikwisobanura kuko hari n'ibyo wakwisobanura ntibakumve haleluya witinya uwiteka Imana yawe niwe mutabazi wawe w'ukuri
niyo mbi niyo niwe wenyine uhindura amateka ya mu gihe cyawe. Yosef yaturije mu nzu y'imbohe, ntiyabonaga gutabarwa kw'Imana, ariko Imana yari kumwe nawe. Daniyeli yaturije mu nzu y'imbohe, ntiyabonaga gutabarwa kw'Imana, ariko Imana yari yamutanze mu mwobo witinya. Meshaki, Shadraki na Abednego baturije mu muriro, baremera bawujyamo, baravuga ngo no mu rupfu turemeye, ariko baturizamo bajyanamo kwizera. Imana ibatangamo ngo bagaragara bari bagiyemo ari batatu, ariko bagaragara ari bane. Witinya. Wagusese usaba Minerval, uri umunyeshuri, azakubona uri gukora. Witinya. Imana igufiteho umugambi, Imana igufiteho umugambi. Ni Alpha kandi ni Omega, ni itangiriro kandi ni iherezo, ni ya mbere kandi ni ya nyuma ku buzima bwawe. Yemerera uce bugufi dusenge. Mwami Yesu, uri umwami ukomeye, uri Imana ishobora byose, uri Alpha kandi uri Omega, uri itangiriro kandi uri iherezo. Ni wowe wenyine uvuga ntuvuguruzwe. Tabara uyu mugaragu wawe, hindura amateka ye, hagarana nawe Mana, mucire inzira. Mwereke inzira Mana, zana amahoro, mukize indwara. Uwiteka, hindura umubabaro wo kuba umunezero. Ni wowe wenyine ushobora guhindura uwasekwaga agaseka. Ni wowe wenyine Mwami wisobanuraga musobanure, kuko ni wowe umuzi, ni wowe wamuremye. Turagushimye Mana idukunda, turagushimye Mana dukorera, kandi turakwishimiye. Umugisha buri umwe wese wakurikiza inyigisho zidukomeza, zitwereka yuko twaremwe mu mugambi wawe. Utuhe kugendera muhishurirwa ryawe, kugira ngo tubashe gusoza umugambi waturemeye. Ni mu izina rya Yesu nsabye nizeye, amen. Murakoze, ndabashimiye. Imana ibahe umugisha. Yari Reverend Pastor Omer, Family Fellowship. Amen. Imana ibagirire neza. Murakoze.